Tubazaniye inzu nziza ya miliyoni 25 z'amanyarwanda, miliyoni 25 z'amanyarwanda. Ubu turi muri iyo nyubako. Iyi ni inzira ijya imbere mu gikari. Iyi ni inyubako nziza wagura ugahita wimukiramo aka kanya. Inzu yose irimo amakaro. Murabona ko dufite igikoni ndetse na toilette byo hanze. Dore iriya ni kaburimbo. Kuva hano kugera kuri kaburimbo ni iminota 2 yonyine gusa. Agace duherereyemo ni santere ya Kabiza, ni kuva mu mujyi wa Rubavu kugera muri aka gasantere uba werekera Buraseri. Ni santere ya mbere ugeramo ahitwa ku Kabiza. Ni nk'ibirometero 2 uvuye mu mujyi wa Rubavu. Yewe, umumotari kuva mu mujyi kugera hano ni amafaranga 500. Urumva ko ari sure deal. Nababwiye ko hasi ari amakaro, hejuru ni plafond ya languette. Reka tubereke mu nzu gusa mu gice cyo hejuru muri salon ukuntu hameze. Nababwiye ko iyi nzu isetinze, installation yose irasetinze, ni ukuza uhita uyibamo nta kabuza. Ngaho rero amafaranga yo ntabwo twayababwira tutarabereka inyuma y'iyi nyubako ukuntu hameze. Tujyane tubereke. Hano hafite icyerekezo kuri miliyoni 25 gusa, 25 millions. Dore hano ni inyuma y'inyubako, inzira yayo rero ni iyi. Wambaza ngo ese moto yahagera? Ntabwo moto yahagera. Cyakora ushobora kuyizana mu maboko cyangwa ukinginga ikahagera, ntabwo byakunda. Ngiyi fosse, reka tubereke ko na zose muzaze muzi ibyo ari byo. Ngiyi fosse irameneye kandi igeze kure cyane. Inzu ni iyi, nta na hamwe isondetse kuri icyo giciro, ni urucabana. Ni karitsiye ituwe cyane ya bihe byiza.